ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo y'u Rwanda tugeze ku mwanya w'amakuru ku buryo burambuye amakuru twabateguriye aribanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari i Nairobi muri Kenya aho yitabiriye inama yiga ku mihindagurikire y'ikirere ku mugabane wa Afrika Muri amakuru kandi turabona uburyo abagore bakora umwuga w'ububoshyi bw'agaseke n'ibikapu mu karere ka Ruhango bavuga ko uyu mwuga urimo kubafasha kwiteza imbere. Naho abatuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyagatare bo barishimira ko bakomeje kwegerezwa ibikorwa remezo birimo imihanda ya kaburimbo ndetse n'amasoko matoya. Tubahaye ikaze muri amakuru mujya kugezwaho nanjye Leonce Kanzayire reka tuyahere i Nairobi muri Kenya aho Perezida wa Repubulika Paul Kagame yitabiriye inama ku mihindagurikire y'ikirere muri Afurika ni inama yitabiriwe n'abandi bayobozi bakomeye ku isi harimo abakuru b'ibihugu bya Afurika bitandukanye umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afurika Antonio Guterres umuyobozi wa Komisiyo ya Afurika yunze ubumwe Moussa Faki Mahamat imirimbanyi mu kurwanyangizwa ry'ikirere ndetse n'abandi batandukanye. Perezida Paul Kagame yagaragarije abitabiriye iyi nama ko nyuma y'inama ya COP 27 hari imishinga itandukanye imaze gushorwamo imari mu gutunganya ingufu zisubiramo zigamije kubungabunga ibidukikije ibyo yise ikimenyetso gitanga icyizere ko hari impinduka mu bufatanye gusa yahamagariye ibihugu bikize ko bigomba koroshya inguzanyo hakanagabanywa inyungu ku nguzanyo zerekezwa mu mishinga irwanya ihumanywa ry'ikirere. Mu ijambo rye bwana Antonio Guterres we yibukije ko ibihugu bikize bigomba kubahiriza ibyo biyemeje bagatanga umusanzu wabo biyemeje mu mafaranga hagamijwe guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere akaba yashimangiye ko umugabane wa Afurika ari umufatanyabikorwa w'ingenzi muri uru rugamba kuko unakungahaye ku mutungo ukenerwa mu gukora ingufu zisubira kimwe n'amashyamba ndetse n'ibindi bifata ibyuka bihumanya ikirere nubwo akenshi usanga nta bushobozi buhagije bwo kubibyaza umusaruro Perezida wa Kenya Dr. William Samoei Ruto we yagaragaje ko Afurika itakaza amafaranga menshi buri mwaka mu guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere akenshi itagizemo uruhare rugaragara bikadindiza iterambere Perezida William Ruto akaba yavuze kandi ko Afurika n'isi muri rusange bihanganye n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere mu bihe n'ibindi bibazo nk'intambara amakimbirane n'izindi mbogamizi nabyo byongera ubukana bw'ibi bibazo akaba yahamagariye isi kubaka umurongo utabera mu bijyanye n'amafaranga kugira ngo bafite intege nke nabo bashobore guhangana n'ibibazo byugarije isi mu bihugu 20 byugarijwe cyane n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere 17 biri ku mugabane wa Afurika ubukana bw'izi ngaruka bukaba bushegesha Afurika mu gihe nyamara uyu mugabane ugira uruhare rwa 40% gusa mu kwanduza ikirere Reka duhindure ingingo twerekeza Dar es Salaam muri Tanzania aho kuri wa kabiri naho hateraniye ihuriro ry'ibiribwa muri Afurika ni ihuriro ryibanda ku bibazo by'ingutu uyu mugabane uhanganye nabyo mu bijyanye no kwihaza mu biribwa bitabiriye ihuriro nyafurika ku ruhererekane rw'ibiribwa bakaba bavuga ko Afurika ifite ibikenewe byose ngo yihaze mu biribwa bityo ngo igihe kikaba kigeze abantu bakava mu magambo bakajya mu bikorwa atangiza kumugaragara iri huriro Vice Perezida wa Tanzania Philip Isidore Mpango yavuze ko kubona ibiribwa ari uburenganzira bw'ibanze bwa muntu kandi ko buri wese afite ubwo burenganzira icyakora ngo ibibazo birimo intambara n'ibyorezo ni bimwe mu bituma benshi bavutswa ubwo burenganzira aho kuri ubu kimwe cya gatanu cy'abatuye Afurika bugarijwe n'inzara akaba yavuze ko ihuriro nk'iri ari urubuga rwiza rwo kuvugutiramo imiti yatuma Afurika ibyaza umusaruro amahirwe ifite ikabasha kwihaza umuyobozi w'umuryango uharanira iterambere ry'ubuhinzi muri Afurika Agra Dr. Agnes Karibata yavuze ko ibibazo n'amahirwe Afurika ifite bizwi ko igisigaye ari ibikorwa bizana ibisubizo akaba yagaragaje ko Afurika ikwiye gutera intambwe mu gushyiraho inganda zikora ifumbire nka kimwe mu byayifasha kongera umusaruro no kudahora ihanze amaso akimuhana mu bindi bibazo yavuze bigomba kwitabwaho harimo n'ibijyanye n'imihindagurikire y'ibihe kuri wa kabiri kandi akaba aribwo hamuritswe ku mugaragaro raporo ku ishusho y'ubuhinzi muri Afurika iyi raporo ikaba yarateguwe n'ikigo mpuzamahanga cy'ubushakashatsi kuri politiki z'ubuhinzi ikaba igaragaza ko amafaranga ashorwa muri uru rwego ariko mpuzandengo ya 5% aho kuba ku 10% nk'uko byemejwe mu masezerano ya Marabo impuguke zikaba zigaragaza ko mwaka wa 2040 buri mujyi umwe mu 12 muri Afurika uzabutuwe n'abasaga miliyoni 10 mu gihe mu mijyi
umujyi umwe mu gice 19 zabituwe n'abarirwa hagati ya miliyoni 5 na miliyoni 10 muri icyo gihe kubaka ubushobozi bw'abagore n'urubyiruko no guhanga ibishya mu ikoranabuhanga bikaba byagaragajwe nka bimwe mu bifasha Afurika kugaburira abaturage bayo mu bihe biri imbere. Ni mu gihe imibare igaragaza ko abageze mu gihe cyo gukora kuri uyu mugabane baziyongeraho miliyoni 200 muri 2030 na miliyoni 800 muri 2050. Ihuriro Nyafurika ku ruhererekane rw'ibiribwa rikaba ryitabiriwe n'abantu basaga 400,000 baraho ribera nyirizina ndetse n'abasaga 500,000 bakurikira hifashishijwe ikoranabuhanga. Dukomereze mu karere ka Rusizi ahari kubera inama mpuzabikorwa ku buhinzi twifashishije ikoranabuhanga. Turi kumwe na mugenzi wacu Twibanire Theogene. Twibanire, uratwumva neza? Ndabumva neza Leonci. Turabona imvura yatangiye kugwa hirya no hino mu gihugu, aho Rusizi naho birumvikana ko yahageze. Muri iyi nama mpuzabikorwa ku buhinzi bari gufata izihe ngamba mu gutegura igihembwe cy'ihinga? Murakoze cyane. Hano muri iyi nama bari kuvuga ku bintu bitandukanye bigamije kongera umusaruro w'ubuhinzi, nk'uko bivuze n'imvura aho naho yaraguye irahari, wakoreka nk'imbeho ufite hano hanze ho magazine nyinshi cyane. Ariko mu by'ubuhinzi barimo baravuga hano ni ibintu bikomeye cyane. Bahereye ku ngingo ivuga ukuntu bagomba guhinga ahantu hose bakahamara bakongera umusaruro, abantu bakabona ibyo kurya. Ariko bageze ku ngingo igaragaza cyangwa se ivuga ku bibangamiye umusaruro hano, bavuze ingingo isa naho ari nshyashya, ariyo bamaze gufataho umwanzuro ngira ngo tunavugeho gatoya. Ni ingingo ijyanye na forode cyangwa se icyo bita magendo mu nyongeramusaruro, ifumbire. Hano byagaragaye ko hari bamwe mu bahinzi bajyana ifumbire hakurya muri Congo, bakayihabwa bagira ngo bayishyire mu myaka, ariko byaje kugaragara ko hari bamwe mu baturage cyangwa se n'abandi bantu bafite aho bahuriye nayo bari kwijyana hakurya mu buryo butemewe. Niyo mpamvu ndi kumwe na Alice, ni agronome w'akarere ka Rusizi. Muraho neza Alice. Iki kibazo kinyongera musaruro ziri kujya muri Congo gihagaze gute, bimeze gute, mwasanze kimaze gute? Urakoze. Mu bibazo twagaragaje mu nama bigenda bibangamira kongera umusaruro, harimo abahinzi bafata inyongera musaruro aho kugira ngo zose bazikoreshe ku butaka bwo mu Rwanda, kubera ko baba bakodesheje muri Congo n'i Burundi bagashaka kuzijyanayo. Ibyo rero n'ubundi n'urugamba tumaze mu gihe tugenda tugerageza kubigabanya, ariko n'ubundi kugeza uyu munsi hakaba hakigira ifumbire nkeya igenda ifatwa ku byambu bizwi, kubera uburinzi buba ku byambu bakabisiga bakiruka. Ubwo rero n'ubundi nibyo twari turi kugira ngo dukaze ingamba turebe ko niyo nkeya ikiboneka yahagarara ku buryo ifumbire yose ikoreshwa ku butaka bw'u Rwanda. Kandi n'ubundi nk'uko hano mu nama mwabonye harimo abantu benshi, bose tukabasaba ko bajya gukora ubukangurambaga ku buryo na ba bahinzi bambuka bakajya guhinga muri Congo babimenya neza ko kujyana inyongeramusaruro hanze y'igihugu ari icyaha. Hari imirenge yatunzwe agatoki yegereye cyane cyane kiba cya Bugarama. Iyo mirenge ifite icyo kibazo byagenze gute? Hari imirenge yegereye hariya ku mipaka. Murabizi neza ko mu karere ka Rusizi dufite ibyambu bizwi, ariko tukaba dufite n'aho imigezi igenda ari mitoya ku buryo babasha kuyijabuka bakajya hirya hakurya mu bindi bihugu. Hari muri Nzahaha, Butare, Gikundamvura na Bugarama. Aho ngaho niho hakunda kugaragara cyane iyo izo nyongeramusaruro ziba zishaka kwambuka zijya kuri ubwo butaka bwo muri Congo. Ariko nk'uko n'ubundi ku byambu haba hari abantu barinda ibyambu, akenshi nibo badufasha kubikurikirana. Ariko nabwo n'abahinzi hagati yabo batanga amakuru ku nzego bakavuga ahantu babona hari inyongeramusaruro bashobora kuba bari gupanga kujyana hanze y'igihugu. Iyo ayo makuru rero tuyabonye n'ubundi turagenda hagakorwa ubugenzuzi izo nyongeramusaruro n'ubundi zigafatwa ku buryo bataba bakibashije kuzijyana. Umwanzuro ufashwe navuga ngo wa mukuru cyane ni uwuhe, kugira ngo ikindi kintu gicike cyane ko twumvise ko gisa naho kiremereye? Mu rwego rwo kugira ngo muri iriya mirenge yegereye imipaka dukemure ikibazo cyo guca forode, hemejwe ko ku bahinzi banini, kuko dufite abahinzi bafite ubutaka bunini, twemeje ko abo bahinzi bazajya bagenda bagafata inyongeramusaruro, ubuyobozi bw'umurenge cyangwa ubw'akagari bukabereka ahantu inyongeramusaruro zabo bazishyira nk'abandi bafite ubutaka bunini. Noneho tugategura imiganda, dushobora kumusaba nimba ari ufite ubutaka bunini agashaka aba bakozi benshi, tugashaka abajyanama b'ubuhinzi cyangwa sedo cyangwa agoronomi igihe yabonetse, bagakurikirana ko yafumbire hahandi ibitse ku kagari
izajya hava ijya mu mirima ikanaterwa hose hose muri iyo mirima noneho baba bahinzi batoya nabo bagiye bafite ibiterane bahuriyeho nabo tuzajya twiha cyumweru tuvuge ngo iki cyumweru nicyo gutera ifumbire ku buryo yafumbire umuhinzi yayafashe bigaragara ko yayizanye igaterwa mbese ni nko kubagenzura ni gukora surveillance mu gihe cyo gutera inyongera musaruro uye tuzatwiha igihe gitoya cyo guteragera musaruro kugira ngo ntibazitindane kuko iyo bazitindanye nawe ashobora kugenda agahura n'umuntu umushuka akagishaka kugabanya kuba yari afite cyangwa se akamwereka amafaranga akirengagiza ko yari ayikeneye urakoze cyane twabyumvise izo ngamba zafashwe kuri iyo fumbire igurishwa hanze y'igihugu bw'ibindi uraza kubitubwira amakuru yacu ataha ndabashimiye cyane murako Kameza amakuru yacu mu karere ka Ruhango aho abagore bakora umwuga w'uboshyi bw'agaseke ndetse n'ibikapu mu murenge wa Mwendo bavuga ko uyu mwuga watumye nabo bagira uruhare mu iterambere ry'imiryango yabo ni inkuru ya Karisa Evariste Ino soko ry'ibikapu turibonye hashize umwaka n'igice Ku nkengero z'umuhanda mu kagari ka Saruheshyi mu murenge wa Mwendo abagore n'abakobwa barimo kuboha ibikapu bakoresheje ibihivu Igikapu kimwe ugishoje abayibarira amafaranga 1,600 ku munsi umuntu umwe ashobora kuzuza bibiri Ku bagore bafite ingo uyu mwuga wabafashije gukemura ibibazo binyuranye Mbona nk'amafaranga nkaba nakizigama nko mu itsinda byaba ngombwa igihe twagabanye nkaba naguramo ikintu cy'iterambere abanaguramo nk'ihene ingurube ubundi no mu rugo mu bijyanye n'ubuhinzi n'ibyo kurya nkafatamo amafaranga make mu byo nagiye mbona ngashyiramo umuhinzi ubwo nyine bikamfasha kutagira inzara mu rugo bikamfasha no kuba nakambika abana banjye batiriwe ku muhanda kubaha byanteje imbere ku byo numva nta nabire sinkifuza kuba nagurirwa igitenge sinkisabiriza ku mugabo ngo mubwire ngo nkeneye iki kuko mbasha kubyigurira ubundi imbere umugabo ntajyaga aho bazwi ibibazo by'urugo akaba ari ibibazo byagiye n'umuntu atari yabasha kugira icyo ageraho ariko ubu ngubu mbasha kumwunganira haba atafite amafaranga mituweli nkaba nayitanga ntitubure mituweli mu rugo ntitubure minerivare y'abanyeshuri ndetse n'ibikorwa bifatika bikenewe mu rugo umuntu akaba yabikora mu rugo rwa Mukeshimana Clementine umuyobozi w'iri tsinda twiteza imbere rikora ububoshyi hari inka n'andi matungo ndetse bari no kwagura inzu batuyemo umugabo we Sindayiga Samuel avuga ko umugore we aba yagize uruhare muri iri terambere bagezeho abikesheje uyu mwuga w'ububoshyi ngize amahirwe mbona abonye n'aka kazi akabonye karamfasha mu buryo bwose bushoboka nta matungo yose naho twahahanye n'abana bari aho ngaho bamwe bari ku ishuri Muri ububoshyi unasanga mu rubyiruko rw'abakobwa b'abanyeshuri bari mu biruhuko uretse amafaranga bakuramo ngo ni n'ahantu ho kwikinga ingeso mbi zibasira urubyiruko rutagira icyo rukora cyane cyane muri ibi bihe by'ibiruhuko umwuga wo kuboha udufasha kuba twakifata igihe cyo kugenda tuba turi kuboha anje mu kiruhuko bimfasha kubona amavuta bimfasha kubona isabune n'umwenda nkaba nabigorera kandi twajya no mu gihe cyo kwiga nkigura amakayi ibikoresho by'ishuri kandi ubu ngiye kubera ko mba mfite umwuga nakora nkaba nagura n'itungo niteza imbere no mu gihe cyo kujya ku ishuri nkaba nakigura ibikoresho iyo ndi muri aka kazi nyine bima guhuga sinjye muri bya bishuko byabo njya mbona nyine nyine bigatuma mbona n'amafaranga sinsaba ababyeyi n'imyenda Aba bagore bamaze imyaka igera kuri 16 batangiye ububoshyi bafite amasoko mu bihugu binyuranye haba ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze yawo Karisa Evariste mu karere ka Ruhango Tuve mu karere ka Ruhango twerekeze mu karere ka Nyagatare aho abatuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyagatare by'umwihariko abakoresha umuhanda Nyagatare Kanyinya ka Gitumba bishimira ibikorwa remezo bikomeje kubegerezwa birimo imihanda ya kaburimbo ndetse n'amasoko Mato ya ku murongo wa telefone turi kumwe na Geoffrey Munyaneza uraho mu karere ka Nyagatare. Geoffrey wiriwe neza? Mwiriwe neza cyane Ronse. Hari ibikorwa remezo bitandukanye aba batuye mu karere ka Nyagatare barimo kwishimira ese birimo kubafasha kugera ku iterambere batese urabona barimo nabo kubibyaza umusaruro bashyiramo imbaraga zabo kugira ngo uko ibikorwa remezo bibageraho nabo barushaho kwiteza imbere. Urakoze cyane ngira ngo warona bikomojeho abishimira cyane ibyo bikorwa remezo wenda mwari maze gukomozaho ni ibikorwa remezo birimo umuhanda wa kaburimbo
Nyagatare kanyakagitumba ureshya na birometro 38 uhereye mu giwa Nyagatare ubwo abazi igice cy'uburasirazuba by'umweru mu karere ka Nyagatare no kuva mu giwa Nyagatare ukomeza ukanyura hitwa mu Gatovu ukajya hitwa mu Rwikobo ukava mu Rwikobo ukajya hitwa Kabare ukava Kabare ukajya hitwa Gasinga ukava Gasinga ukajya Kijozo ukava Kijozo ukajya Kanyinya ugahita ukomeza Rwenanga na kagitumba kuri boda urumva na ahantu harehare cyane numuhanda umaze hafi nk'imyaka ikabakaba hafi ibiri utangiye gukoreshwa numuhanda washyizwemo kaburimbo mbere wari uhari ariko ari umuhanda w'igitaka utameze neza kugira ngo umuntu avi kagitumba agere Nyagatare mu mujyi yabanza kunyura Matimba Rwimiyaga Ryabega Nyagatare urumva ko habaga ari kure cyane ariko uyu munsi kuva kagitumba uza Nyagatare unyuze muri uyu muhanda wa kagitumba Kanyinya Nyagatare nago byarenze iminota 30 waba ufite ikinyabiziga moto cyangwa se imodoka mu gihe aho banyuraga mbere bakoreshaga amasaha hafi 2-3 urumva rero ko bishimye barimo barabyaza umusaruro w'ibikorwa remezo birimo uwo muhanda wa kaburimbo barimo gukoresha uyu munsi mu bikorwa by'ubucuruzi mu gutwara amata va muri iyo mirenge yose iva uva mu murenge wa Rwemasha Matimba ndetse n'umurenge wa Musheri bayazana mu giwa Nyagatare uretse n'amata nk'akarere ka Nyagatare bavugwamo cyane imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi banazana n'imyaka mu gihe cy'umwero w'imyaka bayizana hano mu giwa Nyagatare bakomezamo bakajya Kigali ndetse banakunyura no muri uyu muhanda wundi mugari wa Rukomo Byumba Gicumbi naho urumva ko ari ibintu byiza cyane ikindi rero uyu muhanda ukimara kubakwa cyangwa se mbere yo gutangira kubaka ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bwateganya kuzubakaho amasoko mato cyangwa se ibyo twakwita mini markets cyangwa se selling points na masoko mato ku muhanda uva Nyagatare ka Nyakagitumba ayo masoko mato akazafasha abaturage baturiye uwo muhanda n'abawukoresha kugira ngo mu gihe umuntu avuye ka Gitumba ageze nka Musheri cyangwa se ageze Matimba abone isoko abayaguriraho icyo ashaka cyangwa se umuturage ukorera imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi aho ngaho nabajije ibitoki cyangwa se indi myaka itandukanye abone ayigurisha mu by'ukuri rero batangiye kubyaza umusaruro by'ibikorwa remezo mubwiye ariko icyo abaturage bibazaga baravuga ko ubuyobozi bwari bwaratubwiye ko buzatwubakira amasoko mato kuri uyu muhanda dore ko twatanye no kubyaza umusaruro kubera iki ayo masoko atubakwa ku ikubitiro ry'akarere ka Nyagatare mu mwaka ushize ku itariki 29 z'umwaka ushize z'ukwezi kwa 12/2022 hubatse isoko rito cyangwa se mini market rya Rwenanga kugeza ubu ryatangiye no gukoreshwa ritwaye miliyoni 99 abaturage bari barifuza ko uretse iryo toko rito rya Rwenanga ko hakubakwa n'andi masoko mato ngo akarere kari kabemereye ko bakira amasoko agera kuri 3 ubwo abaturage barifuza ko hakubakwa andi masoko abiri matoya nibura rimwe rigashyirwa Kabare irindi rigashyirwa Gasinga kugira ngo noneho n'abaturage baturiye aho ngo bakoreshe umuhanda nabo babone ayo masoko mato bajya babona aho bashuruza umusaruro wabo. Yego Geoffrey, reka tugushimire zo kutubwira ibindi mu makuru yacu ataha ku bijyanye n'ibyo byifuzo by'abaturage kuba babona n'andi masoko matoya yiyongera ku bindi bikorwa remezo bamaze kubona. Murakoze cyane Leonce. Reka twerekeze no mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba aho kuri ubu hateraniye ihuriro ry'ubumwe n'ubudaheranwa riteranye ku nshuro ya 11 aho baganira ndetse barebera hamwe intambwe imaze guterwa mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge ubudaheranwa ndetse n'isanamitima. Turi kumwe na John Bicampaka wiriwe neza. Uratwumva neza Bicampaka? Jamaka reka ku ikoranabuhanga badufashe tubashe kumvikana ko ijwi ryawe ntago ririmo kubasha kutugeraho neza. Turaza kugarukaho mu kanya kari imbere. Reka tube dukomereje mu karere ka Rutsiro aho bamwe mu banyamakuru mpuzamahanga barimo gusura u Rwanda mu ngeri zitandukanye bakaba barasuye n'akarere ka Rutsiro aho bishimiye uko igihugu cyakira abashyitsi ndetse na politiki nziza yo kubungabunga amashyamba n'ibinyabuzima biyabamo. Faraji Nitegeka arakomeza. Ihsan Ben Alush umunyamakuru ukomoka mu gihugu cya Maroc na Ashraf Talat na abanyamakuru mpuzamahanga bitabira umuhango wo kwita izina abana b'ingagi ku nshuro ya 19. Aba kimwe n'abandi bari mu itsinda ry'abanyamahanga bari kumwe banyuzwe no gusura ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda nyuma yo kuva mu Kinigi banatembera mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Boneza ahari inganda zitandukanye zitunganya kawa banasobanurirwa uko itegurwa kuva igihingwa kugeza igeze mu itasi ngo inyobwe nabo ubwabo barayisogongera.
Kuva tugeze hano mu Rwanda twamenye byinshi tutari tuzi ku gihingwa cya kawa nk'uko twamenye byinshi ku cyayi kandi tuzasura n'ibindi byinshi birimo n'inyamaswa banabonye umwanya wo kwizihirwa no gutemberezwa mu bwato mu kiyaga cya Kivu nyuma yo gusura ibikorwa bitandukanye bahamya ko imiyoborere myiza ariyo yatumye byose bigerwaho bagashima gahunda ya Visit Rwanda yatumye u Rwanda rutera imbere cyane cyane mu bigendanye no kwakira neza abarugana. I feel it's amazing place to see. Nashimishijwe cyane no kubona ahantu nkaha by'agahebuzo ukuntu hatoshye mu byukuri nkomoka mu gihugu utakoroherwa no kugira ubuhinzi bwiza bitewe no kutabona imvura ihagije aho navuga ko ikibaya cy'umugezi wa Nile aricyo ducungiraho ariko hano nahasanze amahirwe menshi mu rugo rwego n'iby'agaciro will grow up your plants you have very big potential Rwanda balad jamil jiddan تفاجأت من المناظر الرواندا ni igihugu cyiza cyane cyakira neza abakigana muri ibyo byiza nashimishijwe n'amafunguro meza mafatira ariko kandi isuku yo ni ntagereranywa sinabura kandi kuvuga ku rugwiro tweretswe n'abakiri bato aho tunyura hose badusekira ibyanteye kuzahagaruka kwasura nisanzuye ndi kumwe n'umuryango wanjye sayajaluni ati akthara min marra ila rwanda wa azuruha ma'al usra wal a'ila uretse kwakira neza barugana aba banyamakuru bashimira uburyo rwanda rwita kukurinda no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima nkingagi ibituma bamukira rugendo batari bake barusura ru'yat al gorillat wa hadhihi al tajriba wa kure bingagi birashimishije cyane ariko igishimisha cyane ni uburyo zibungabunzwe kugeza ubwo hari tsinda ry'abantu batekereje uburyo barinda izo nyamaswa kugira ngo ntizikendere ahubwo bagamije ko zakwiyongera ndamutse mbaye ndi mu bakwita izina ingagi nahitamo izina amahoro يعني سميت غوريلا سأسميها أماهورو mu gihe cy'iminsi 10 bazamara muri zingendo bazenguruka igihugu bazasura pariki ya Gishwati Mukura y'ibirunga na pariki ya Kagera ndetse n'ibikorwa by'abaturage baturiye pariki Faraji Nitegeka mu karere ka Rutsiro Reka turebe n'amakuru ari kuvugwa mu mikino ndi kumwe na David Mugaragu. David wiriwe neza? Wiriwe neza Kanzayire. Muri siporo bimeze bite? Muri siporo nyirango biri kuvugwa cyane cyane ni ikipe y'igihugu y'u Rwanda iduhagarariye mu gikombe cya Afrika muri volleyball ku munsi w'ejo twatsinzwe na Maroc ubu ninjiye muri studio ari nabwo umukino wa kabiri w'u Rwanda umaze kurangira ndetse banitwaye neza ari naho rero ngiye guhera ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'umukino w'intoki wa volleyball aho bitabiriye igikombe cy'Afrika umukino w'intoki wa volleyball imikino iri kubera mu gihugu cya Misiri umukino rero w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda imitsindo rereyemo urangiye mu kanya gatoya ikipe y'igihugu y'u Rwanda rero ikaba imaze kwitwara neza itsinze Gambia amaseti 3-1 seti ya mbere ikipe y'u Rwanda yaretsinze 25-11 seti kabiri Rwanda ritsinda 15-11 seti ya gatatu ikipe ya Gambia nayo yaje kwegukana itsinze 25-20 u Rwanda seti ya gatatu rero navuga ko yari seti yari nakomeye cyane bisabye ko bakina Avensis ikipe y'u Rwanda rero ikaba iyitsinze 26-24 ikipe y'u Rwanda rero ikaba yitwaye neza nyuma gutsindwa n'ikipe ya Maroc ku munsi w'ejo aho u Rwanda rwatsinzwe amaseti 3 ku busa hanyuma stade katubanze twakire Ruth Rigoga bambiye ko kubanga by'ibyuma bamufite aho ari muri Ghana nta kibazo hanyuma Rigoga uratwumva neza ndabakurikiye cyane okay tugwaye ikaze muri aya makuru ndi kumwe na David Mugaragu yari ari muri siporo reka nawe aho uri ni mu mikino muri Ghana aho ngaho byifashe bite murakoze cyane cyiza cy'ikoranabuhanga nibyo nanjye merereye Accra mu gihugu cya Ghana aho ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikina umukino wa amputee football cyangwa se umupira w'amaguru w'abantu bafite ubumuga iherereye na buri munsi baratangira urugamba nkuko kubiteka avuga muri volleyball ahangaho ni rushanwa rigiye gukinwa ku nshuro ya mbere ku mugabane wa Afrika ni rushanwa ryitwa African Para Games rikaba rigiye gukinirwa mu gihugu cya Ghana u Rwanda rurimo
mu itsinda rya kabiri nyuma y'ayo mashusho y'ibirori ubwo bafunguraga ku mugaragaro iyi mikino umusibo ejo ku munsi w'ejo wahise itangira igihugu cyakiriye ni Ghana cyanatangiye neza ko batangiye batsinda ikipe y'igihugu ya Uganda ibitego 7 ku busa uyu munsi rero ubu tuvugana ikipe y'igihugu Rwanda bakinye bagiye gufata ifunguro rya saa sita bagaruke mu byumba byabo baruhuke umukino wabuteganyijwe ku isaha y'isaa 10 n'umukino uri buze kubahuza n'ikipe y'igihugu ya Kenya Kenya baziranye kuko si ubwa mbere bagiye guhura nubwo iyi mikino iyo ari ubwa mbere igiye gukinwa ariko haramurushanwa yo mu karere k'Iburasirazuba yabahurije mu gihugu cya Tanzania icyo gihugu Rwanda rurerekana iki gikombe bose bameze neza nta urwaye nta ufite imvune ahubwo intego bafite bavuze ko bagomba gutsinda Kenya kugira ngo bazajye gukina na Angola na Misiri kuko niyo ma ekipe bafite akomeye mu itsinda ryabo babonite cyo kujya muri kimwe cya kabiri bitwaye neza imbere y'aya ma ekipe yombi icyambere na mbere n'uko baza gutsinda ikipe y'igihugu ya Kenya saa 10 zo mu za hano mu gihugu cya Ghana saa 10 n'ebyiri zo mu Rwanda ubwo Rwanda ruza gukina umukino wa mbere nyuma arigoga ni turabizi ko akenshi amakipe yagiye gukina imikino nkingi ku rwego mpuzamahanga nibura hari imikino yagishutse amakipe bakine kugira ngo amakipe yisuzume cyane ko ari nari n'ubwa mbere n'ushanwa rigiye kuba ku rwego rw'u Rwanda iyo mikino yo ku ruhando mpuzamahanga itarabonetse ntabwo babuhari ko abakinnyi bashobora kuba bagiye mu irushanwa batamenyereye irushanwa nk'iri ndetse n'amakipe akomeye ese icyizere cyo kirari ko n'ubwo iyo mikino itabonetse muri iri tsinda dushobora kuba twasohokamo uko byamera kose ikipe ko z'imyitozo nibonye imikino y'igicuti biratandukana ariko icyizere cya mbere navuga ngo urebye umukino wa Amputee Football ku mugabane wa Afrika ntago wagira ku rwego rukomeye cyane nkuko bimeze ku mugabane w'i Burayi n'indi migabane icya mbere na mbere abakinnyi bose bavuga ko kiza kubafasha nuko abakinnyi hafi ya bose baraziranye yaba ari abari mu Rwanda n'abari mu yandi ma ekipe baza guhura hanyuma icya kabiri kandi kindi kibongerera amahirwe murabizi ko dufite abakinnyi batatu b'aba professionnel bakina muri championnat turki barimo na kapiteni wayobowe na kapiteni Gatete Fidel baje bavuye mu gihugu cya turki bo championnat yari ikomeje urabyuka ko championnat mu Rwanda yo imaze iminsi yarasojwe kuko navuga ngo ni championnat ifite ama ekipe make kugira ngo irakirikane cyane iyo mbogamizi ntiza kubura ariko aba basore yo muganire yako bakubwira iyo muganire bakubwira ko aya mahirwe bahawe ku nshuro ya mbere ikipe y'ugu ya Amputee Football kitabira imikino nk'ingiyi bagomba guhatana tema rya mbere na mbere kugira ngo bashimishe u Rwanda rw'abagiriye icyizere rukanabatera ingabo mu bitugu bakazana mu gihugu cya Ghana. Rigo gareka tugushimira ubwo ukomeze ukurikirana ekipe ku makuru yo mu makuru yo ku mugoroba turaza kugaruka no tureba umukino wa mbere niba u Rwanda rwabaje kwitwara neza. Urakoze cyane umunsi mwiza. Uriho akaba ari mugenzi wacu Rigoga uri kumwe n'ikipe y'igihugu ya Amputee Football irehereye ara mu gihugu cya Ghana bwo ku mugoroba turaza kugaruka tureba uko ekipe yitwaye ubwumva n'amakipe abiri ihagarariye u Rwanda mu karere ngarutse kuri volleyball ariko ubona Amputee Football iri muri Ghana Kigali Pele Stadium iyi ni stade iherutse gutahwa bwo yavugururwaga yatashywe ku mugaragaro n'umukuru w'igihugu nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ino stade rero yari itarahabwa umugisha w'uko yakwakira imikino mpuzamahanga ya raundi ya kabiri ya CAF Champions League ndetse na CAF Confederation Cup ikipe ya Rayon Sport APR aya makipe yakaba yamaze kubwirwa ko imikino yayo azakira ubwo by'umwihariko ku ikipe ya APR tariki ya 17 uku kwezi izakira Pyramide kuri round ya kabiri ya CAF Champions League izakira Pyramide kuri Kigali Pele Stadium hanyuma Rayon Sport yo izabanza hanze ikina na RR Benghazi muri Libya ariko nyuma y'icyumweru bazakira umukino nabo bakaba bazakira ku Kigali Pele Stadium ariko tariki ya 16 ikipe ya Al Merrikh yo muri Sudani kubera ko muri Sudani bateme kwakira imikino kubera umutekano mukeya izakirira ekipe ya Young Africans n'ubundi kuri no Stade Rwanda Open ni umukini imikino mpuzamahanga mukino wa tennis hari abashize iminsi bera gukina ibyitwa qualifying round cyangwa se abakinnyi bashaka amanota n'insinzi kugira ngo binjire muri kimwe cya 32 ikipe ku Rwanda rero n'abakinnyi batatu uno munsi rero hakaba hakinwe imikino imwe ya singo cyangwa abakinnyi ku giti cyabo aho rero
witwa Denore mu Faransa yatsinze n'igenetse n'umunyarwanda amaseti abiri ku busa, hanyuma Vadim urusu umunyakrene nawe aza gutsinda amaseti abiri ku busa atsinda witwa Parf Agaro umunyamuhinde. Lawrence Batirijin uyu nguye akaba yaje gutsinda amaseti abiri ku busa n'umunya Australia atsinda Guerifo umutaliyani, mugero Damien Wenger umusuwisi yaje gutsinda Arti Laborde nawe umusuwisi nawe amaseti abiri ku busa. Hanyuma mvuye aho ngaho rero uno munsi mu karere ka Ngoma kuri stade yari ya Ingoma haraza gutangira irushanwa rya RNT Terambere Fund. Iri ni irushanwa rero riza gutangira uno munsi rizasozwa muri weekend tariki ya 8 imikino ya nyuma, umwanya gatatu ndetse n'umwanya wa nyuma bizakindwa kuri Kigali Pre Stade. Muri irushanwa rero ryitabiriwe n'amakipe ane ku isaha ya 9 kipe ya Kivu Sport iraza kuba ikina n'ikipe ya Etoile de l'Est, mu gihe ku isaha ya 12 ku itara ekipe ya Lyon Sport iza gukina n'ikipe ya AS Kigali. Kwinjira ni 2,300 ndetse na 5,000 aho uyuguze n'itike 2,200 bita bijya mu kigega nka konti yawe muri NT Itambere Fund. Muri rusange no kugira ngo ikigega kibashe gusobanura abaturage muri kara karere uko babasha kwizigamira muri NT Itambere Fund. Ikipe ya mbere zahabwa miliyoni 3 ya 2 n'igice, ya gatatu ihabwe miliyoni 1 mu gihe amakipe yahawe 1,500 byo kwitegura iri rushanwa. Amabank agera ku 9 ahuriye muri Rwanda Bankers Association rero yasozaga imikino yayo by'umwihariko iri huriro ryashyize mu mwaka 2009 rikaba rero rinahurizamo amakipe agiye atandukanye mu mikino itandukanye irimo football, basketball, volleyball, swimming ndetse yewe n'imikino ya aerobic. Ikipe rero navuga ko zitwaye neza, ugiye kureba uko ano marushanwa yagenze nuko mu mupira w'amaguru rero muri BPR Bank yatsinze Endem Bank ku mwanya wa 3/6 ama ku mukino wa nyuma ikipe ya Equity itsinda 4/3 itsinda ikipe ya BK. Muri basketball ikipe ya BPR niyo yaje kwegukana umwanya wa 3 hanyuma umukino wa nyuma gikomeye ukanwe na Bank of Kigali. Muri volleyball Koje Bank niyo yaje kwegukana umwanya wa 3 hanyuma ikipe ya Equity itsinda BK umukino wa nyuma. Ugiye kura muri swimming rero BK niyo yabaye ya mbere hanyuma Endem Bank ibya kabiri, Eco Bank iba ya 3 yitwa Nshuti Desbra yitwa Nshuti uyu nguye ni kapiteni ikipe ya Equity nk'umwe mu bakozi bari bitabiriye ino mikino yagize icyo atangaza by'umwihariko ikino mikino ifasha kuri abakozi ba amabanki abayahuriye muri iri rushanwa. Umuntu wakoze siporo no mu kazi atanga umusaruro mu buryo buri hejuru, icyaka bitumenya n'abandi bakozi. Nubwo turi mu Rwanda Bank Association bivuze ngo ntabwo tugomba kuwaguma nka Equity, tumenya n'abandi bwice na NM Bank cyangwa BK mu mikino itandukanye basket, volley, swimming. So mu buryo bwo gukora siporo ariko by'umwihariko tukamenya n'abandi bakozi duhuje umwuga tumwishe mu rugaga rw'amabanki mu Rwanda. Uyu munsi by'umwihariko ndashimira management yacu nka banki yatubaye hafi yadushyigikiye yaratuganirije. By'umwihariko ndashimira n'abakozi bagenzi bacu cyane ko nacyo amarushanwa bamaze aba amarushanwa hagati y'abakozi badushyigikiye bahoraga bumva ekipe, ariko none uyu munsi muri weekend by'umwihariko twa tunabahaye kado. So ndashimira management ya banki bimviye ku mutima, nkanashimira n'abastaff bagenzi bamaze kudushyigikira n'abakinnyi nyoboye byagenze neza. Rero akaba ari Nshuti Desbar gureka tunahenire yangaha amakuru ku mugoro baturaza kugaruka tureba andi makuru agezweho cyane cyane ko utwagiye mu mikino y'ibihugu mpuzamahanga ubwo by'umwihariko tuza no kureba ku ruhande rw'u Rwanda kuri Ampiti Football uko igino kipe y'igihugu Rwanda kuba yatangiye. Urakoze cyane David. Urakoze cyane nawe Kanzayire. Naha dusoreje amakuru twari twabateguriye kuri aya manywa, turabashimiye cyane mwese kwa mwayakurikiye. Mukomeze kurangirwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.